Ninde mwere yewe Rwanda, bagusize nk'uko bagusanze, ariko bagusigura igisenzegeri, bagusiga iheru warihanga, bagusigana ibikomere batigeze bomora bagatsindwa. Ninde mwere yewe Rwanda, nubwo ufite ntazakujyana, nubwo akugaba akakugabura nk'uko ashaka, akakugabira n'abatazi batigeze bakugeraho mwandu, sinibaza ko bizamuhira. Ninde mwere yewe Rwanda, ufite imirambi itagira uko isa, ukagira amazi atemba hose, ukagira ibiyaga nka Cyohoha, Bugesera burera na Ruhondo, ukagira ibirunga byuje ubwuzu bikamishwa amavamahanga, ariko abawe bakaguhunga bakaguta iheru bajya amahanga babuze amajya amajya n'amazi. Ninde mwerewe Rwanda, Beni Karinga yateje umwaga cyangwa ni Repubulika tutazi neza, dore ubwo umwami yari aganje yatahwe ishyanga agirwa gicibwa agirwa icyohe mu rwatubyaye, mbese ibyo byose byazanywe nande. Reka nkubwire wowe Gitera, kuko ubiteruwe turamuzi, twaramubonye ku Rucunshu, Induga yose iyo aho baramuzi, mu majyepfo no mu majyaruguru ntatangwa, ariko umunsi umwe azatamazwa abonye akubiswe n'imandwa atazi yabanzwe kera atarazirura. Ingoma ya Gihake yavunye benshi, ubukoroni bwica rubanda, byagiye mubona byo murabizi, ariko independence tuzi twese ntituyihe agaciro nk'uko bikwiye, mbese b'abakurambere b'intwari bayiharaniye ntitubazi. Oya rwose ibyo si ibanga, kuko kamaramaka yakuye ubwami, ingoma ya Gihake na gikoronize birajyana, yimika demokarasi izira uburetwa, rubanda twese tubona ijambo, ariko sinzi impamvu twayikuye tuyima umwanya tubura ijambo. Nubwo tutayibonamo kimwe twese, twakwibuka ko ariyo turisha, ko ariyo mbehe yabajwe n'abo bakurambere b'intwari. Mbese imyaka ishize n'ingahe ngo twibagirwe umuzindaro, twibukiranije hamwe twese ntitwasubwa bigeze aha ngaha, kandi n'ibitabo ntibibeshye. Jya numva ko hari n'ababitunze bagira bati mu rw'amahanga veriba volent scributa manent. Mbese Rwanda warozwe nande, uje wese akwita uko ashaka, abana bawe akabagira ibyohe, akabatesha urwabo rw'ababyaye, bakayoboka amahanga nk'ibyomanzi, bagakwira hose nk'abatagira ishyanga, ariko rubanda rushishwa nabi. Mbese iyo mbuto yabibwe nande, ngo ku Rucunshu byaracitse ubwo bitanaga ba mwana, bagomba imbehe wihereye umwana, bikwira Nduga biradogera, kuko bari babuze ibyo wibwira, ibyo bibwira. U Rwanda rwose ruba rurashaye, ahari impundu havuzwe induru, mbese uwo murage wasizwe nande. Reka nkubaze Rwanda rwacu kandi nziza ibereye abawe, mbese uciye iteka ntibakumva, bagata bagateshwa kabi batunze, bakamenya byose ko ari rubanda. Mbese independence bamwe batinya niyo ba yaba intandaro y'amabi yose, ngo nuko batazi uko bayibonye. Ariko simbihamya kuko mbirebye, niba atari ukwirengagiza gitindi, niyo bagiye rwota amasimbi, nta yindi ntero baba batera kuko ariyo mbehe batunze. Reka ngusubire ariko ntunshavurire, mbese ibyabereye ku Rucunshu nibyo waba ukizirano, cyangwa umwami waguye ishyanga niwe guteza umwiryane agatuma ibi byose bikwira i Rwanda? Ariko mwagasuwa none, kuko aho shiku n'ibitare, ubuhake n'ubukoroni byakugejeje kugeza bisezerewe burundu, abifuzaga kubikamisha ntibarunamura icumu n'ubu, ntibajye barya ngo baryame kugeza babonye ingogo 8 n'iya 9 mu rwa Gasabo. Mbega ngo inkongo ziribyara, bize amashuri baraminuza, bagerekaho nayo ikirenga mu by'ubumenyi n'ubutabire, none ubu byageze mu bugenge, imibare n'indimi bigirwa iyanga, bahindura indimi turashwarwa, tugabirwa amahanga tubyima amaso, none reka badukoze ibyo bashaka. Nyamara birengagije iry'umusaza, kuko intwari z'u Rwanda atari za kera, ntitwiteze gupfa ngo tube imanzi, hari benshi batabaye imena b'ingenzi badacaniwe uruti ngo bambike umudende, uko abo twizeraga ko ari intwari bataye umuco wa Gihanga batererana Akanyarwanda bahinduka imbwa rudiha. Simbaciye intege bagenzi, kuko muri twe harimo ibigwari ndetse n'ibyitso by'ukamobwa, navuga nk'uriya giti mu jisho ukomba imbehe yumye imyaka n'ahayibitse ejo ntayisange, mbese kuki batameze nk'abandi ngo ashire amanga avuge bamwumve n'abatabizi babiha amaso? Yewe uwavuga iby'inzuki ntiyarya ubuki, reka mbe mpini yahangaha, ubutaha nawe uzabumbwira igihe uzaba ukubutse mu mahanga, dore ko amashyamba kugize ingwate. Muhorane Imana mu rwatubyaye, impinduramatwara na demokarasi.